Ikiganiro menya iwacu muragisanga ahantu henshi hatandukanye ku mbuga za internet zivuga kandi zikanasakaza amakuru y'iwacu. Muragisanga kandi mu mashusho kuri YouTube. Banyamurenge twese duhaguruke dushigikire iterambere ry'iwacu. Niriyo neza nshuti zamenye iwacu aho muri hose, aho mudukurikira muri uyu mugoroba none, cyangwa bushobora kuba bunake aho utuye titubiza, ariko turaga ngo tukwakire kandi tukwifurize umugisha uyu munsi wa none. Tugiye kuganira muri uno mugoroba nkuko musanzwe mukurikira ibiganiro byacu kenshi na kenshi. Uyu mugoroba rero turi kumwe n'umushitsi wacu twatumiye kugira ngo tugirane ibiganiro, ariko njewe uvuga ahangaha nitwa Eugene Makombe, ku buhanga bw'ibyuma turi kumwe na Emas Muhizi. Turaza kubabwira umushitsi nawe twatumiye kugira ngo tuganire, kandi ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kiraba kijanye n'ibijanye na teknoloji y'uyu munsi wa none. Aho turi nawe aho uherereye hariho ibintu bitandukanye bigenda biba, uko isi igenda ihinduka niko n'iterambere nanone rigenda rizamuka mu buryo butandukanye. Rero umutumirwa wacu twatumiye turaza kuganira nawe hejuru y'ibijanye na teknoloji ni umuntu ukiri mutoya, wenda uzumva cyane, afite n'uburyo twagiye twumva bikora. Turaza kuganira nawe agerageze kuduhereza amwe mu makuru cyangwa se bimwe mu bintu yagiye abasha kugerageza ubwe, kugira ngo arebe niba ari ibintu bishoboka cyangwa se niba ari ibintu bibaho. Araza kutuganira rero, ndagira ngo tumwakire arabanza atwibwire uwo ari we, kandi tuze gukomeza tuganire. Watubwira ukatubwira n'abadukurikira. Amazina yanjye nitwa Isaac Mukanyumugisha. Navukiye muri Congo. Papa yitwa Nkundabatware. Urakoze cyane Mukanyumugisha. Ati jewe navukiye muri Congo, ndi umunyekongo, ndi umunyamurenge, ngira ngo ndibwira ko uri umunyamurenge, kandi ababyeyi be avuze ko papa we yitwa Nkundabatware. Ndagira ngo ubaze ikibazo kimwe, Mukanyumugisha ufite imyaka ingahe? Ndabona ukiri umusore muto. Mfite imyaka cumi n'itandatu. Uno munsi wa none turi kuganirira muri Edmonton muri Alberta mu gihugu cya Canada. Ndagira ngo mbaze igihe waba umaze muri iki gihugu. Nk'imyaka ine hafi imyaka itanu. Rero nk'uko twari tubivuze, turi kumwe n'umutumirwa wacu Mvukanye Umugisha, umusore ukiri mutoya w'imyaka mike cyane, imyaka cumi n'itandatu y'amavuko. Umwe mu bantu twagiye twumva hano muri uno mujyi dutuyemo, uzwiho kumenya ibintu by'ubuhanga bw'iterambere cyane. Twifuje kuganira nawe inshuro nyinshi kugira ngo twumve icyo afite cyangwa se talent iri muri we, kugira ngo abashe kwisangiza abantu badukurikira. Wenda nawe ushobora kuba hari ibintu wiyumva muzi ariko utarasobanukirwa neza no kubitahura ibyo ari byo. Mvukanye Umugisha rero yabashe kubona umwanya uno mugoroba kugira ngo aganire natwe. Rero Mvukanye Umugisha, ndagira ngo tugiye kuganira kuri ibintu bya teknoloji, kandi uracyari mutoya. Ndagira ngo wenda mbaze gatoya tutari twinjira muri teknoloji, nkubaze amashuri ufite ayo ari yo. Njyewe narangije high school, mfite high school diploma. Narangije last year, a couple months ago. Warangije rero uno mwaka, umwaka ushize. Urangiza ufite imyaka cumi n'itandatu cyangwa warukiri mu mwaka wa cumi na gatanu? Nari ngiye kwemeza cumi n'itandatu. Rero Mvukanye Umugisha ufite diplome ya secondaire, niko iwacu muri Congo tubyita. Ndagira ngo tuganire ku kintu cya tekinoloji, ari nacyo cyatumye tugushakashaka kenshi kugira ngo tuganire. Nuko twagiye twumva ko muri uno mujyi dutuyemo, mu basore batoya bafite imyaka nk'iyawe atari benshi bakora nk'ibyo ukora, cyangwa se twumvise ku buhanga n'ubumenyi ufite, twifuza kureba tuganire nawe tumenye tekinoloji iri muri wewe uko ingana, n'uko uyumva, n'uburyo kiyatangiye. Wambwira ikintu cya mbere cya watangiriyeho wumva ushaka gukora utuntu twa tekinoloji, waba warahereyeho ni igiki cyangwa ni ryari? Sindi kwibuka ngo ni ryari, ariko ndanibuka. Hari mu nkambi ya Kiziba mu Rwanda. Nari nkiri muto. Sinzi nariko ngenda gutya nyine ngiye mpura na kuri garbage like anto zati bintu baragura agatelefone kari kagapfa. Ndatekereza reka nkamene, ndakamenye, nagahondesheje amabuye, maze ndakamenye, mbona ibintu birimo ni byinshi, mbona ibingibi, ndavuga ngo ati se ni gutabuza ngo babikoze.
twaranze kwa abazungu babikoze maze ndakamenye ngashize mu mfuka karutumenagure nageze mu rugo ndongera ndagateranya niko ndikare kamera ariko ndikaka ariko nyine kongera kamera niko ndikare kamera okay ya urumva mbese washatse kumenya ibiri muri ako gatelefone bizari byo urebe abagakoze ibintu bakoresheje none umenesha amabuye usaza kubibika kugirango uze gufata umwanya wawe wongere ubihuza umenye bizari byo ya ariko sinamenye bizari byo kubera biri bizari bi bizari ibintu byinshi bicanze byinshi none se hanyuma ko tuzi ko uzukora ibintu byinshi hari hibyo nje ubwanje niboneye ushobora gukora telefone yapfuye ukongera ukayirema nta ukubonaho ubikorera kandi tuzi ko ari ibintu bisaba ubwenge n'ubuhanga bwinshi cyane ubikora ute ibyo bintu nyine kuntu mbikora abiterwa n'ikibazo ufite nzanyibona nkavuga ngo ati gatekereza nkavuga iyi telefone ifite kino kibazo so kuntu nyikora ndashyiramo n'amubare nshyiremo uyu usimbure wa wundi bibagiwe like imba yage password ya telefone rero nayikuramo nkoresheje imibare yanje cyangwa nkoresheje nayo mabuto ari kuri telefone n'indi n'andi makode n'ama DNS code zose nkabishyiramo ariko igakunda ntayifunguye ntayimenye ntayize gute nkoresheje gusa gutekereza n'ubuhanga nyine bafite ni ukuvuga ngo iyo umuntu azanye telefone yabaye locked tuvuge yibagiwe code zayo yari yarashizemo cyangwa se yanlockinze mu bundi buryo we na nyirayo ubwe atabasha kumenya wewe hari uburyo utekinika ugakora indi mibare idasanzwe ya telefone itazi ariko ukabitekereza ko ya telefone iribuze kubyemera bigakunda ya telefone yo ntago ushaka kubyemera ariko ari kunduza nyiro byizankabanza nkayisinzirisha ndana ariko ifunguye kandi nkinjira nzakunda hita imbere kubera iyo ya iri online ntabwo kwemera ko winjira uta password ariko ndamanza nkayisinzirisha kabona kwinjira ndahamye urumva ico ni ikintu gikomeye cyane ntabwo uzumva nyine mvuga nyumugisha ati njewe kugira ngo mbashe gufungura telefone cyangwa se ikindi cyumba mbanza kugisinziriza kuko iyo kiri maso tigishobora kwemera ibyo mpayingi urayisinziriza ukabona gukora andi makode noneho ikaza kuyemera bigakunda kandi ibyo warabigaragaje byarakunze urumva uragenda imbere ukaja gusibya ya yindi wa ndi bagiwe noneho kwa kundi usibya ugasigamo iyawe ya ikizimya telefone igisinziriye noneho woyisigamo ugasohoka noneho amara gusohoka mu telefone ukongera ikagera online noneho igafata ya yindi usizemo noneho washyiramo ya yindi igafunguka wow ndumva hari ibintu by'ubuhanga bwinshi njewe sinabasha kuzumva mu z'ukuri nk'uko bivuze kuko ndumva harimo ubuhanga bwinshi butangaje hari igihe twaganiriye tuganira urambwira ati njewe ntekereza ibintu uburyo nabikora kandi nkabikoresha bimwe mu byuma wenda tuvuge nka telefone yanjye mfite hari uburyo mbasha gukora ibintu nkoresheje ya telefone ubigenza ute se tuvuge nk'iyo ari ikintu ushaka gukora wowe wenyine ubitekereza ute uhereye kuki kugira ngo utekereze gukora ikindi kintu kandi ukoresheje device imwe ufite yonyine nyine biterwa n'ikintu ushaka gukora niyo mpamvu mvuze ngo iki nshaka kugikora ariko ntabwo nshobokera mu yindi gahunda nshoboka ariko nkoresheje indi tekinoloji mfite noneho ngahitamo gukoresha telefone yanjye ugakoresha telefone yawe hanyuma se noneho mu buryo bwo kubikora hari yesu uba ufite iyo telefone yawe ushobora gukoresha kandi uba hari ikintu uba watekereje gukora wowe ubwawe iyo spiriti uyikura hehe ku buryo wumva ko hariho ibintu ushobora gukora wumva hari aho waba warabyize cyangwa wabisomye cyangwa mbere y'uko ukora ikintu uragisacinga ukamenya icyo ugiye gukora kuko wabanje kugisoma ahantu ukavuga ati okay iki gishobora gukunda cyangwa se reka ndebe niba koko gikunda hari aho ubisoma cyangwa n'ibyo wewe biva mu bitekerezo bya bose ntawe mbisoma ntanawe nabyize gusa biza biza ntanumva gusa biza ndekereza nkavuga ngo ikiraje aha ndagikora gutya nubwo nshyize nakunda like the first time but the second time I can try and bigakunda none se hariho ikintu nshaka kubaza mbere y'uko ibintu bikunda
hari ibintu waba warabanje kugerageza wenda bigapfa kugezaho uvuga ati okay ibi nabigerageje birapfa ariko wenda nciye muri nonzara yindi uza gusanga nishobora kubikiza hari ibintu wishe cyangwa se wangirije kugira ngo uze guhuza bwa bwenge bwawe noneho buvemo ikintu gikunda yabizabipfa zabizica ariko nkaza kumenya ko nabyishye kawo gure ya kwa kuna gacomesari mba nagacomesari ya none nko ngaranga bisicinga cangwe nganyura izindi nzira nyine kabikora ariko ntago birapa like na twenze gatatu the second time don't be caught no kuba ngo niyo bipfuye bipfa ku nshuro ya mbere ariko yugerageje nshuro ya kabiri bigakunda birumvikana hari nk'akantu wari wakora kawe wenda wisangije kadahureho n'abandi tuvuge ushobora gukora gukure mu murongo w'itelefone wawe utisangije n'abandi bantu cyangwa se ugakora radio ikavuga ikintu kimwe nanone giciye muri technology za software zawe wikoreye wenyine ukora bigakunda nakoze nimero zanje tanzanze ishuru urumva ninje nazikoze no murongo wanje sinza mwishura ni free nani nshaka no heza abandi ariko bakanyishura ariko ni that's amazing wabashe gukora telefone yawe namba yawe itishugwa kandi irakora irakora no kuvuga ngo inonza nguhamagaraho ni yawe ntawundi muntu tawe that's very good urumva ico ni ikintu kinene wabashe gukora wenyine no kuvuga ngo wa ushaka muri ubwo bwenge ufite wa crea campaign ukazuremera abantu amanimero y'amatelefone bakakwishura ariko nta tabushobozi ufite bwo kubikora birumvikana kandi ntago wemerewe kubikora kuko system ifite ukuntu ikora urakoze cyane hariho utuntu twinshi hari umunsi tuganira wambwiye ati hari ibintu uzatekereza nkabona nabikora ariko kuko nta mpamvu yabyo zo kubikora ariko ntekereza ko nabasha kubikora bigakunda urambwira uti iyo mbona matara dutambuka n'imodoka matara ari green cyangwa se ari umutuku tekeza ko nakoresha telefone yaje nkahindura green niba ari umutuku cyangwa se nkahindura umutuku niba ari green umwanya nshaka kwamara niba nshaka kwamara iminsi itatu akaba yamara ya minsi itatu ibyo bintu ubitekereza gute ni ko ntekereza ko wenda ari ibintu bisa n'ibigoye cyane ni gute uzabyiyumvamo ku buryo utekereza ko hari ubuhanga wowe wakoresha ukabikora nzambitekereza ku nzu nzambona ahindutse nkavuga narabicuranga before hari ntago uzuvuga ngo nzagukurika inzu utaragicuranga ntagicuranze nyine banakirakunze ariko ndavuga ngo si ngombwa kubikora ariko nubikora noyahindura kongera ngaruka nkayahindurura mbaro Okay. Birumvikana ko mu by'ukuri mu buhanga ufite nta yaba ari nasi muri system washatse kuja no mu kazi ukabereka ibyo ushoboye gukora mu by'ukuri birumvikana ko ubuhanga ufite n'ubwenge ufite byakorienta no kubana n'akazi keza wenda kaba engineer bafite ubwenge buhanitse wenda bo banigiye kugira ngo babashe kugira kuri ubwo rwego hanyuma hari ikindi nyine wavugaga gisa n'ico ngico tugana uvuga ati buriya uyu muriro tubona urahantu kandi hari uburyo ababikora babikora hari uburyo nkabe unawe ushatse guhindura bene ibyo bintu wabihindura na uzimye trust nange kuzimya na uzimya kagaru hari ahantu no like centre yawo uri hose muri Canada uzubona urakonekitinze n'ibindi bihugu nka Amerika Mexico n'ibindi bihugu byose njewe mbishatse nshobora no kuzimya kubizimya byose ariko nkabizimya ndi mu rugo naje ukazimya nawe ukaja mu kizima mbese ntuba ufite nawe nawe no kuja kubigarura nkibigaruye ndamubira kuko bisaba umuriro nanone uzubizimya none wa muriro wagenda ikaja kugira ngo bigarure ugomba gushaka undi muriro ukoresha bateri cyane nda ntekereza ukagaruka ariko ntiwo ugarura nawe wazimye wagiye kandi ibyo nabyo si ngombwa nanone kubikora no ntabwo ntibyemerewe
birumvikana cyane hariho ibyo cyo numvamo kinene nuko hariho capacity y'ubwenge ufite bwo guhindura ibintu nubwo urabizi ko bitemewe gusanya ariko uziko washobora kubikora ariko ntubikora kubera kuzi ko ntabwo byemewe nyine kubikora ntago nabikora hari ahantu nziko wigeze kugerageza ikintu kirakunda kugezana n'uyu munsi kandi wenda ufite uburyo impamvu yabiguteye uwo munsi wenda hari uko tujya dukingura imiryango igenda mu mazu twese tuzi ko hari ahantu umuntu agera hari sensa imiryango ikikingura yonyine hari n'ahandi ugera ugomba kugira imibare ukompoza kugira ngo hahantu hakinguke rero ni ukuvuga ngo umuntu utahazi utazi ya mibare na konti ashobora kwinjira hahantu cyangwa se hakaba n'igihe woba uzi na ya mibare ukayikompoza noneho umuntu uri kwitabe ntakwitabe izo nabyo nanone bikakwima access yo kwinjira ahantu ushaka kwinjira tuvuge ni mu rugo iwanyu ndatanga nkubwira nko mu rugo iwanyu wewe wabashe kurema ubundi buryo bwo kwinjira mu nzu wewe wenyine wabikoze igihe kingana iki wabitekereje gute ni gute wumvise ko ufite ubushobozi bwo kubikora ibyo nabitekereje nk'iminsi igera ku itatu naraje nyine ubwa mbere ndakomanga ndanjiramo ya mibare ndatelefona banga kunyitaba nahagumye nk'isaha irashira wabuze umuntu ugukura ngo winjire mu rugo waruvuye ku ishuri se cyangwa waruvuye mu kazi nari ndi gutembera mvuye gutembera gusa rusange hari igihe cy'ubukonje cyangwa hari cy'ubukonje hari mu mbeho wari wakonje mbese wo navuga ngo ibi ntago ari ibintu avuga ngo ati agomba kuba uburyo ndatekereza uko uzu telefona umuntu akagukingurira kuri telefoni iyo yaba ari kure kure yahure navuga ngo ibi bintu nanjye nakanze mitirahe ngo ndebe nimba nanjye no kurenga ibintu zanjye ndagira creating a nimba uzita software but it's a DNS code uravuze ngo yitwa DNS code ndayi nyine uzubanza ukareba DNS y'iyo ngiyo ifite ukabanza nayo ukawishyize iruhande ukayishyira offline noneho ukabanza kubera iyo ngiyo irimo icyo bita security code itakwemera ko installing new things noneho ukabanza ukayizimya kuyizimya naho bizaba bitwara iminsi ibiri kugira ngo uyizime shutting down noneho ukabona ku installa ya code yawe noneho yamara ku installa ikaje inyuma ya yindi kubera intabushobozi bwinshi ifite bwo gukuraho yindi yari isanzwe yindi nyine ntizimenya ko yaninjiye zije inyuma noneho yindi nayo ikagaruka online zombi zikaje online noneho waza wakoresha yindi y'inyuma igakunda n'ijya imbere igakunda mbese zombi ziba ziri ready gukora muri make ziba ziri ready gukora noneho washyiramo password yawe wakreatinze umuryango ukinguka na wa wundi wakoze hanyuma nawe yaza agashyiramo password yiwe nawe it's a public waterefona bigakunda ariko nayo yindi irimo ariko nyine yariya ushaka unayikuramo hari indi biza bita ngo ni master pin iyo master pin niyo isabwa kugira ngo ukuremo icyo washyizemo utazi master pin ntiwe wayikuramo ni ukuvuga ko iyo wewe waremye nta wundi muntu wayikuramo na ba nyiraho ntibashobora kuyikuramo nanjye iyo hahari ndetse ntayikuramo nawe nanjye iyo baremye nawe ntabwo wayikuramo wakuramo iyo wewe waremye nabo bakuramo iyo yabo baremye niyo baremye nijya mbishaka nayikuramo gusa nuko ntaba mbishyize hari ibiza bigora bitwara umwanya ariko iyo ntabwo kuko nawe ntibanabona n'iyawe ntibatekereza ko yanjira irimo ntabwo ntibayibona ariko nje nabonye iyawe ugomba kubona iyawe mbere yuko ushyiramo iyawe kugira ngo wenda uyijimije mu gihe uri kuyinisitaringa ini porosesi bizaba bitwara nk'iminsi itatu gutya kugira ya pasuwadi yawe iba iri redi tu yuze ni ukuvuga ngo uyikoze none ntabwo wahita uyifungurisha uyu munsi urayikora nanone ukarindira iminsi itatu ikazabona gutangira gukora ubwo waba uzi impamvu z'icyo iyo minsi itatu kubera ko ibashyiraho iyo minsi itatu ntabwo ari bo bashyiraho ni ikintu kiba kiri porosesi uba uri gucanga kwinjira batangaye uburenganzira so iyo uri kwinjira utemerewe hari inzira zigoye z'ucamo
izo nzira zigoye taguzuye ya process zigoye tagivuye na bakwemereye gusaba ko ugenda through like this kinguri taguje kwihisha ngo uranyura tuzi ko imbeba zazinyura munsi mwobo kandi hari imiryango ifunguye kubera ko bizizi ko zitemerewe zica inzira ya kure ni kuko nyine none iyo uciye inzira ya kure uratinda none iyo uciye ya direct ugenda direct That's why. Ikiganiro menya iwacu muragisanga ahantu henshi hatandukanye ku mbuga za internet zivuga kandi zikanasakaza amakuru y'iwacu muragisanga kandi mu mashusho kuri YouTube. Banyamurenge twese duhaguruke dushigikire iterambere ry'iwacu.